cyo jyewe ku giti cyanjye numva nishimiye muri iyi myaka 33 ni ukuba dufite igihugu kuba ubu tugenda dufite ishema Yego. dushobora kujya kuba mu Rwanda igihe dushakira icyo ari cyo cyose dushobora no gukorayo kwinvestisa tukaba twiyumva nyine muri gahunda z'igihugu ibyo tukaba tubishimira RPF Muri iyi myaka 33 ni iki bikwibutsa by'umwihariko nkawe Kantengwa? Ni iki iyi myaka ubwayo ivuze kuri wowe? ni ukuri iyi myaka 33 njyewe ikintu nakuyemo cyangwa se nishimiye cyane nuko RPF yamfashije kugira identity Yego. kumva ndi umunyarwanda kumva mfite igihugu kumva mfite freedom Aho ngaho none mu Busuwisi kuri Skype none turi kumwe na Madame Emilienne Mukarusagara akaba ari Vice President wa RPF mu Kinyarwanda batuye hariya muri Busuwisi muratwumva neza namwe turabakiriye yego ndabumva turimo muraho turibaza noneho ni iki mugezeho nkamwe ndabona uri umubyeyi urakuze wenda aza no kutubwira imyaka wenda ushobora kuba umaze mu mahanga ese ni iki mumaze kugeraho mwishimira twishimira ko dushobora byonyine turi abanyarwanda Yego. dufite ishema ryo kuba abanyarwanda dukurikirana kandi dukora imirimo ijyanye na politiki nk'umunyarwandakazi Yego. uvuge gutora abategetsi batuyobora ntabwo twari dufite mbere kumva ko dufite uruhare ubuyobozi bw'igihugu cyacu ni kimwe mu byo twamaze Nanone mu Busuwisi tukaba turi kumwe na Madame Françoise Kazayisenga namwe turabakiriye murakoze cyane turimo turagana ku myaka 33 rero umugore wibumbiye cyangwa se uri mu muryango wa FPR Inkotanyi ibyo amaze kugeraho ese mwe murabona mu myaka 33 ishize murabona politiki FPR yigeze hakongeramo iki cyatuma mukomeza kwishimira ko muri abanyarwandakazi bibumbiye cyangwa se bashamikiye ku muryango wa FPR Inkotanyi murakoze cyane icyo umuntu yakongeraho mu by'ukuri nta nubwo ari n'ikinini kuko RPF ingingo zose zitwubaka twumva yarazikozeho icy'ingenzi ahubwo twumva ari ugushimangira ibyo ngibyo twagezeho Ego. no gukangurira by'umwihariko abana bacu ko twe twagize Imana yo kugira ababyeyi badutoje kuba Abanyarwanda no kubikunda kuba twaragize abana rero bavukiye i Burayi bakigayo Ego. bakamenya imico yabo Ego. hari naho usanga wenda nagize umwanya wo kwibanda kubibutsa ko ari Abanyarwanda Yes, barakoze cyane abo n'abanyarwanda bari mu mahanga batubwiraga byinshi ku bijyanye n'urugendo umunyarwandakazi uri mu mahanga umunyarwandakazi ushamikiye ku muryango wa FPR Inkotanyi ibyo amaze kwigezaho ndetse n'ibyo n'igihugu yifuza kuba arimo mu yindi myaka iri imbere nyuma y'imyaka 33 murakoze cyane studio njyana basubiza ijambo